Rayon Sport barakomeza gukusanya inkunga yo gushaka abakinnyi, kuko abafana ubona ko bahagurutse. Ukibaza ati ubuyobozi wenda bo bari mu biki, kuko bamwe mu bafana bakubwira ati twebwe turashyiraho amafaranga ari uko ubuyobozi bwashyizeho, mu gihe ubuyobozi butaratera iya mbere. Uvuga bati ngiye perezida, ngiye visi perezida, ntanze 5. Barateranya amafaranga yo kugura abakinnyi bashya cyangwa kongera abahari, kongera amasezerano. Amakuru ahari. Ibibazo. Aha hari bakure iri muri Rayon. Bakuri. Barimo baratera- Bafite isorori iri guca mu mafani club. Guteranya amafaranga. Ikipe z'abaturage. Iyo bakure igamije kugura uwo bita Barafinda Gilbert. Ikipe z'abaturage zigomba kugira umucango. Ako nta kigenda, simbishyigikiye. Bimeze bite rero muri Rayon? Ko nta muterankunga se? Umuterankunga iramufite. Skol arahari, yarabemereye batatu, keretse niba Skol izabagura sezitangiye. Kuko urumva ikintu cya mbere gihari. Kuko igihe cyo kugura ni iki? Clever. Kipe ziri ku isoko. Yarabemereye bangahe kandi ikaba itabagura? Niba ubemeye bagure kare. Muhagiri byarananiranye akajya muri Polisi, Skol izabagura ryari? Ubwo izagura abamake. Bahereye kuri Muhagiri ikagura Ruvumbu, urugero. Abo Muri Skol twavuze. baravuga bati n'ubundi aya mafaranga Amakuru numvishe AS azava kuri Vita budget. atagira umuntu uzongera kubeshya ngo AS Vita ngo irashaka Ruvumbu. Oya. Amakuru yizewe. Ruvumbu ngo keretse wenda sezo yindi. Ariko Yagarutse. ngo uko ahagaze ntabwo AS Vita imukeneye ubu. Si we Ruvumbu bashaka, barashaka Ruvumbu uri ku rwego rurenze urwo ariho. Ubwo rero nyine Skol nigure kare. Ruvumbu ukina iminota 90 yiruka. Ntabwo ari Ruvumbu wo kuvuga ngo arakina ahandi ukamubura, Bara ntabwo babeshya iby'umupira barabizi. Kazu iyo bakure rero aho bigeze. Ijwi ry'abareyo bamaze gutanga 300,000. Vision Fan Club 500,000. Ibyishimo by'abareyo 300,000. Ururembo 300,000. Ruhango Fan Club iryitano yararyemeye. Lucky Jazz 200,000 yarabyemeye. Inyamata nababariye b'inyamata bemeye 200,000, asiko ari make. Fan Club abantu bose bagatanga desa. Gisaka Fan Club ara mu Gisaka 300. Ko bakoze agashyize. Abo mu Gisaka. Bararuta b'inyamata na Ruhango. Ko tureba abo mu ntara. Umuntu wagurishije igitoki cye. Agorera umukinnyi reyo. Iyo bita Kinyaga. Numva ko batanze amafaranga menshi, igihe kintu nshaka kuvuga. Iyo numva ko wenda batanze nk'ijana. Noya. Ariko urumva bari mu ba mbere batanze amafaranga menshi. Ibitoki bimaze iminsi biri mu kazi. Abo mu Kinyaga Fan Club yemeye desa. Kinyaga nahagane. Mu Kinyaga ubwo ni hera. Kinyaga ari iburengerazuba. Kinyaga. Za Ntuza ahubwo Kinyaga za Rusizi ahubwo ndakeka. Mu Kinyaga batanze angahe? Batanze 200,000. Nabo ni menshi mu ntara. Omega Fan Club 25. Kwasanga Omega nari yo mu ntara wenda. Isaro Fan Club 200. Bakavuga ko umunsi wa nyuma wo kuyatanga ni 30 z'ukwa 7. Nibo babahashye. Ayo ngaho kugeza ubu nangahe? Hari umukinnyi yagura. Kazo ku mibare yawe 300 kongeraho 500 ubwo ni 800. Ugashyiraho andi 300 1,100,000. Kongeraho 300 400,000. Kongeraho iry'itanu 1,550,000. Kongeraho desa 750. Ukongera andi 200 950. Kongeraho 300 2,050,000. Ukongeraho 200 2,250,000. Kongeraho desa na 450. Kongeraho 25. 25 na 700. Ukongeraho 200,000. 2,900. Ayo nayo kugura Barafinda. Amafaranga yagura. Iyo ni isorori iri muri Reyo batanze 2,900. Ubwagura Barafinda azagira ko numva make Barafinda atajya hasi ya 10,000,000. Ntabwo yajya munsi. Kuko tuve muri bya bya Avande Jean Fideli. Bya kera ngo zirindwi. Ntitumubeshye ibi ntabwo byakora muri Reyo. Muri bya kera ngo 7 6. Oya. N'abakinnyi tuvugira tuvuga aha ngaha dukeneye kumva yuko yaguzwe akagura inzu, niba ataguze n'inzu yaguze ikibanza cyiza. Tuve muri bya bindi byo guha amafaranga abakinnyi atagira icyo amumarira. Yahawe 5 5 azigura iki? Nta kindi nyuma yo kumuyobera akagera akagura ivatiri. Ariko intego ye ntiyari yo kugura ivatiri. We niyo yatega moto ntacyo bimutwaye afite inzu. Ubwo rero nibyo mvuga ngo Barafinda. Icyo nemera. Barafinda ntashobora kujya hasi ya 1,000,000. Icyo nemera. Uyu munsi ibyo abakinnyi byahindutse, si bya bindi twajya buri kipe ikeneye abakinnyi bakomeye. Nta kindi kiri bukore ufite amafaranga Barafinda utamuhaye 10 se umuntu umaze imyaka 2 nta recruitment. 10 ku myaka 2 arishyuza recruitment ashobora kuba ari make. Oya ndi kuvuga ntayafata. Byibuze ari nk'umukinnyi yasinye umwaka umwe kwa mugani kazorega ni 10 ku myaka 2 ni make. Oya ntacyo bitwaye byibura 10 genda navuze miliyoni 10. Nose ubwo ziragera ryari? Nta gihendo abafana club 10 barafinda kuma miliyoni 2. Jean Fidel perezida nashyire baro hasi abwira aba bagabo bakoraga umucango, hari umucango ayo umuntu umwe yayatanga eshatu yaziko kurusha kugenda uvuga ngo fan club imwe. Aho nta fan club imwe. Fan club erega fan club igomba gutanga amafaranga ari uko yishimye. Ikipe yabaye yakangaye iri inyuma y'ikipe 5 iri inyuma y'amakipe 4 ya mbere. Umufana amubwira ngo atange amafaranga yiki. Twebwe abareyo turi tayari. Paul Muvunyi Prosper babanzaga bakatwereka bakaduha urugero rwiza. Urugero rwiza hariya bazanye umukinnyi batanze yangahe. Ariko se nicyo Jean Fidel perezida akwiye gukora. Napfukame sinzi niba ari ugupfukama kuko aba bagabo ntibishimye bamaze umwaka wose batari mu ikipe bakunda. Ariko abangaba byibuze umwe miliyoni 4 yaziguha, 5 yaziguha. Nta n'igitangaza ko umuntu umwe yagura Barafinda akahita amushyira hariya. None se aba ba Clemence ba Prosper babazanye wowe umuntu umwe inginga avuga ati muze duterane nk'abantu bakunda ikipe bagaruke nabo babyumve bagaruke mu ikipe. Prosper atashatse kubivuga no kubigaragaramo, ariko hari n'abavuga ko aya Ruvumbu cyangwa Kevin umwe muri abo. Kevin uwiwe ari we yatanze. Kevin. Kuko none se ngaho mbwiye. Oya niko bikwiye kugenda. None se njye nagerageje gushaka amakuru nimugoroba. Blaise Nishimwe we impamvu adashaka gusubira muri Rayon Sports cyangwa se aravuga ngo arashaka kujya muri APR cyangwa se mu yindi kipe yose, ibyo bamwemereye ntibigeze babitukora. Yavuye muri Marine asinya imyaka 3. Nk'umwana uje kwigaragaza ufite gahunda. Ku makuru yagerageje gushaka bivuga ko yasinyiye miliyoni 3,500. Yasinyiye ingahe muri Rayon? 3. Ntabwo ari 2. Ni 3. Asinyira kuri miliyoni 3 umwana uje kwigaragaza avuye muri Marine. Araza aracacambora igaragaza. Ariko n'ubu ngo amafaranga ntarayabona. Inde? Blaise. Ubwo namyitiranyije na Clement. Clement ni 2. Blaise nta mafaranga bamuhaye. Amafaranga arabona. Ndetse aravuga ati ndasubiramo hariya kongera gukorera ubuntu nanjye batarayampaye gukora iki? Amasezerano anyemerera ko nimba ibyo bangombwa batarabimpaye kwigendera. Birumvikana. Tugasesa amasezerano. Ni ukuvuga ngo akinnye umwaka wose yishyuza. Ariko none se basoteri nibishyuza? Na Maxime. Maxime nibishyuza. Amakuru akavuga ko iyi micango yose iri gukorwa n'ibyo byose abariyo barimo ari yanka yariwe kera hasigaye ikirondwe. Uwo bita Blaise ndetse na Barafinda ari abakinnyi ba APR umwaka utaha. Miliyoni 20 kuri buri umwe. APR hari icyo yigeze bivugaho se? Miliyoni 20 nibivugwa. Miliyoni 20 kuri buri umwe. Bikavugwa ko Barafinda we tayari reka ibyo bya Blaise yayafashe. Iyi micango turi kubona ari ya cya kirondwe cyumiye ku nka yarariwe. Atakiri umukinnyi wayo kuko yarangije amasezerano. Kuko urumva uko mumushaka niko mugenda. We baraganiriye. Kuko Barafinda baraganiriye. Axel bivuga ko bamuhaye miliyoni 8 arazanga. Barafinda miliyoni 8 ku meza barazimuhaye arazanga. Nubwo bikivugwa ngo ibi by'imicango we bamuramubwira bati turaguha 8 arazanga. Ntazo kuvuga ngo Barafinda Blaise ni icyo ngicyo nangiye kuvuga. Blaise yishyuza zari zihari. Izo babwiraga Barafinda 8 zari zihari. Nukuzimwemerera. Kuza neza nukumwemerera hari ikindi nukuzimwemerera. Kuri Kevin ndaje. None se Muhadjiri we bamushakaga bayafite. Kuyakwemerera. Kuyakwemerera ntabwo arakwita ubu ngubu ntibishoboka. None se iyi komite iragana. Ahubwo ngicyo cyo kwibaza. Ejo bundi twarayibeshye tuyirangira 11. Niba ngo Blaise arishyuza. Ahubwo se Clement yarayabonye ubwo. Kuko ari Prosper ubwo yaramwishyuye. Prosper ahita amwishyura. Urumva uwo Prosper aguze nta kintu muvugana n'uwo mwana. Urumva ikindi kandi kibazo abakinnyi yamuhaye 6. Clement. Ubwo urumva yahise yamuha aye.